Nibice byatumye abantu bakwitiranya batinda kubyawe bitarasobanuka ariko burya hari icyo bibagiwe yo ku Imana yacu ikorera kugiye bagiye gutangara bati dorere uko Imana yawe iritamuruye ari icyatumye abantu benshi bavuga yo ku Imana yawe yakwirengagije ndetse byatumye abantu bakwitiranya batinda ku byawe bitarasobanuka ariko burya hari icyo bibagiwe yo ku Imana yacu ikorera kugiye bagiye gutangara bati dore uko Imana yawe itamuruye cyane itara ryawe ry'icyerekezo bamenye ko nawe ugiye gukata ukava kure ry'orembo ry'ibibazo ugana kure ry'ibisubizo cyane itara ryawe ry'icyerekezo bamenye ko nawe ugiye gukata ukava kure ry'orembo ry'ibibazo ugana kure ry'ibisubizo. Mijuru harimana iture
kwiringira cyane itara ryawe ndicerekezo bamenye ko nawe ugiye gukata ukava kuri ibyo rembo ry'ibibazo ugana kuri ibisubizo cyane itara ryawe ndicerekezo bamenye ko nawe ugiye gukata ukava kuri ibyo rembo ry'ibibazo Imani ishimwe. Haleluya. Imani bari cyerekezo rata.